nsenga cyane kuki nasubizwa ko maze igihe muri kuki corale kuki abandi bashaka nka sigara abandi bameze baca nka sigara umva nk'ubwire iyo umuntu arwaye ariko arembye buhoro iyo umuntu arwaye arembye buhoro ntabwo bamuha serumu yirukanka bamuha serumu igenda buhoro ariko umuntu urembye cyane uri muri koma utumva atavuga bamuha serumu iri kuri sipidi iri ku muvuduko hari abantu bagusize mu buzima kuko bari barembye bari kuri sipidi wowe rero imana yabonye wakwihangana barakuvuga ukongera ukaririmba barakwanga ugasubira muri n'ibature barakuvuga ngo urirata ugakomeza ugafasha abakene wowe ntabwo urembye cyane niyo mpamvu serumu yawe igenda buhoro shalomu shalomu ubwoko bw'imana abakunzi ba shengetivi ndabasubije mu izina rya esu mwebwe abadukurikiye nkuko mumaze kubimenyera aho tuba turi kumwe amwe mumwanya w'ijambo ry'imana reka rero mba hikaze abadukurikiye bari muri iki gihugu cy'u rwanda ubwo ni mu mumajepfo amajyaruguru zuba iburengerazuba zuba ndetse no mu gihe kigali hari abantu badukurikira bari mu karere hari abadukurikiye bari mu bihugu mubihugu bitandukanye hari aadukurikiye bari mu burayi muri amerika aziya Australia n'ahandi hatandukanye kugera ku mpera yisi reka tubabwire ngo Shalom shalom amahoro y'imana abane namwe kandi mwakoze guhita mushengi TV turabakunda duhari kubera mwe ubuntu bw'umwami wacu wese kirisito bubane namwe ngende Steven sugira nk'uko mumaze kubimenyera tukaba tugiye kuganira ijambo ry'imana mbere y'uko tugira ikindi cyose dukora bibiri rero mu gitabo cya ngo ari twe zaburigo ari twe ahubwo izina rya by'uwiteka ari ryo rihabwa icyubahiro niyo mpamvu rero ngira ngo nifatanye nawe aho uri dusenga imana kugira ngo dusabe umwuka wera kuza kuvugana natwe guhe ndetse ubuntu bw’Imana busaga imitima yacu muri iri jambo reka dusenge hanyuma twinjire mu byanditswe byera imana mu izina rya yesu imana iriho imana yabayeho imana izahoraho imana ifite urufunguzo rw'ibizaba ku muntu wese turagushimiye ko kuri imana yaduhaye iyesu akadupfira ku musaraba ibyo bikaduhindura ishyanga tukaba ubwoko bw'imana ijambo ryawe riraturuta ryabayeho kera twe tutarabaho ndetse ntabwo turi abahanga cyane mu gusobanura ibyanditswe byera kuko byahumetswe n'imana niyo mpamvu dusabye kugira ngo umwuka wera bane natwe turasaba imbaraga n'amavuta turasaba gusigwa no guha gukomeye reka ikirere kibe cyiza mu izina rya Yesu imbaraga zose zirwanya ijambo ry'imana turazicecekesha abadayimoni babuze abantu kumva ijambo ryawe mwami batsindwe mu izina rya Yesu reka utange ihumure binyuze mu ijambo ryawe abarwayi bakire ingumba zibyare abanyamibabaro bishime mu izina rya yesu reka mwami ukuboko kwawe kwiza kubane nanjye kumwe ko ari kumwe na nehemiya kugira ngo ngo n'ubwoko bwawe duhabwe umugisha mu izina rya yesu amen kandi amen ndangera kuguha ikaze rero inshuti inshuti wacu mwene data umuvandimwe wanjye wowe udukurikiye muri uyu mwanya w'ijambo ry'imana nkuko ntabibabwiye rero tugiye gutangira dusoma ijambo ry'imana ubu munsi turasoma igitabo cyo gutegeka kwa kabiri turasoma igice cya mbere n'umurongo waho wa gatandatu igitabo cyo gutegeka kwa kabiri igice cya mbere umurongo waho wa gatandatu bibiri biravuze ngo uwiteka imana yacu yatubwiriye ihore biti igihe mumaze kuri uyu musozi kirahagije amen turasubiramo uwiteka imana yacu yatubwiriye ihore biti igihe mumaze kuri uyu musozi kirahagije imana yisirahiri ihabwe icyubahiro inshuti wowe unkurikiye hari ijambo nahawe n'umwuka imana yashyize ku mutima wanjye muri ibi bihe kugira ngo nsangire nawe kandi n'uhurikira ukantega amatwi muri uyu mwanya mutoya tugiye ku bana ndabizi neza ko urahabwa umugisha ni ijambo risizwe kandi nasengeye kugira ngo njye nawe turisangire kuri uyu munsi turaza kuganira ku ijambo ryitwa igihe igihe ijambo igihe ni ijambo rigizwe n'inyuguti nkeya zigera kuri eshanu gusa ariko rivuga ibintu bikomeye rivuga ibintu byinshi wowe umurikiye ndagira ngo mbanze nkwibutse ko ubutunzi bukomeye imana iho umuntu ni igihe amafaranga aza kuko igihe kiriho umugore aza kuko igihe gihari abana bavuka kubera igihe poromosiyo iboneka kubera igihe umugabo aboneka kubera igihe ikintu cyose gikorerwa muri iyi si cyambaye umwambaro witwa igihe salomo ashaka kuvuga agaciro k'igihe mu gitabo cy'umubwiriza ibice bitatu yaravuze ngo buri kintu cyose gifite igihe cyacyo ngo ni cyagenwe munsi y'ijuru ngo gifite igihe cyategekewe yaravuze ngo hari igihe cyo kuvuka hari n'igihe cyo gupfa ngo hari igihe cy'amarira hari n'igihe cy'amahoro ngo hari igihe cy'umubabaro hari n'igihe cy'umunezero aravuga ngo hari igihe cy'intambara ngo hakaba n'igihe cy'amakuba cy'amahoro intambara zisimburanwa n'amahoro aravuga ngo hari igihe cy'amakuba ariko hari n'igihe cy'imbyino abantu bakabyina arangije aravuga ngo ibyo bintu byombi n'imana yabiremye ngo irabibangikanya hareruya ngo kugira ngo umuntu atazamenya ibizaba mu nyuma ze umwanditsi umwe w'umuhanga yaravuze ngo ngo ntuzasuzugure umuntu wese ugihumeka ngo kuko aba ari umukandida w'ibyiza imana ishimwe umuntu wese ugifite umwuka agihumeka zaburiya mirongo itatu mirongo gatandatu dawidi yaravuze ngo kuko ubu akaribu bw'imana ari ubw'akanya gato ngo ariko urukundo rwayo rukaba ruzana urukingo aravuga ngo birashoboka ko umuntu yarararira hareruya ngo ariko bwacya mu gitondo impundo zikavuga iri jambo njya numva abantu benshi barivuga ariko muri iyi minsi amaze iminsi gusoma igitabo cya zaburi byaranejeje cyane ngo birashoboka iyo bavuga ngo birashoboka baba bashaka kuvuga ngo byakwemera byakunda bibaye ngombwa ngo umuntu akarararira ubundi ijoro rigizwe n'ibihe bigeze kuri bitanu hari icyo bita umugoroba hari icyo bita umugoroba hari icyo bita akabwibwi igihe umugoroba n'ijoro biba bitangiye guhura umuntu areba ikintu akibeshaho hanyuma hakaza icyo bita ijoro nyuma y'ijoro hari icyo bita igicuku hirya y'igicuku hari icyo bita mbere y'igitondo hirya y'igicuku hari icyo bita umuseke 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 rero buba bujya guca ariko butaracya ibyo ni ibihe bitanu bigize ijoro rero ntabwo nzigihurimo ariko ijambo riravuze ngo mu gihe cyabyo umuntu yarararira ariko bwacya haleluya imundo zikavuga iri jambo so, dusomye ikindi gitabo cya gatanu cya mose citwa gutegeka kwa kabiri ni igitabo gifite umwihariko imana yaramubwiye ngo acyandikire abisiraheli ngo ariko cyane cyane yibutse abakiri batoya amateka n'amategeko by'imana ubundi kugira ngo umenye umuntu neza ntabwo umeny atgeoatekannaao ishimwe wmunti a arababwira ngo mubibutse amateka n'amategeko by'imana aba angahe iyo mageze hari ikintu ntibutse abakozi b'imana ntabwo dukorera imana kubera ubwoba bw'ibihano uzumva umuntu akubwira ngo iyo ntavuze ubutumwa ndarwara ngo iyo maze igihe najya muri corral ngo abana bararwara ibyo ni ugukorera imana kubera ubwoba bw'ibihano ariko ubundi mukuri kwa nyako ntabwo dukwiye gukorera imana kubera ubwoba bw'ibihano dukwiye gukorera imana kuko ari data ahantu umwana n'umukozi batandukanira mu rugo iyo urugo rwagize ibibazo nibwo basa n'abatandukana cyane umukozi asubira iwabo akavuga ati ntayavuye mu rugo nkunga ibibazo ntabwo ndabona naho nahungiye bihari akitahira ariko umwana ntaho ajya aravuga ngo ndihanganira mu rugo kwa data kuko ni iwabo rero ntabwo mu nzu y'imana turi abakozi gusa ahubwo turi abana aba kirisito bakwiye kukimenya paul yandikira abefesi ibice bibiri umurongo wa cumi n'umwe kiravuze ngo kuko turi imana yaremye imana ishimwe ituremeye imirimo myiza muri kirisito iyo imana yateguye kugira ngo tuyigenderemo rero ahangaha munsi yari arimo yibutsa bisi amategeko y'imana imana rero yaramuhereye ku musozi mu gitabo cyo kuva kugira ngo nibagera muri kanani igihugu imana ibahaye bazitondere amategeko y'imana arangije ageze hano mu gice cya mbere ku murongo wa gatandatu abibutsa imana ishimwe abibutsa uko byabagendekeye abibutsa ijambo bafite bagenderaho peteri yandika yaravuze ngo ariko dufite ijambo ryahanuwe ngo rigenda rirushaho gukomera imana ihimbazwa ngo muzaba mugize neza nimuryitaho ararabwira ngo uwiteka imana yacu jya tubwire biti igihe mumaze kuri uyu musozi kirahagije hareru igihe igihe ni iri jambo nshaka ko dukuramo igihe mumaze kuri uyu musozi kirahagije iri jambo urisomye yararimo abibutsa imana yavuganye nabo ku musozi w'ihorebu ubundi horebu birasobanuye ngo ni umusozi w'uwiteka ni ahantu abisirahire bageze barahatinda bahabwirwa n'imana ibintu bikomeye Abisirayeli bava muri Egiputa giputa aba ba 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 teologiya baravuga ngo n'abigisha n'abasesenguzi benshi baravuga ngo ubundi kuva mu misiri muri Egiputa giputa ugira ikanani rwari urugendo yakorewe yakoresheje iminsi cumi n'umwe ubwo yajyagayo agiye kureba umuhungu we witwa yosefu bakavuga ngo Abisirayeli iyo baza gutinda kuva mu misiri kugera i Kanani ngo baba barakoresheje hagati y'iminsi makumyabiri n'umwe na mirongo itatu kuko hari harimo abagore n'abana kandi bari benshi ari ikivunge ariko ngo imana ntiyabona ko ari byo byiza ngo ahubwo ihitamo ubwo twinjiye mu gihe amen ngo ihitamo kubanyuza mu nzira y'ibizigu itari ya yindi bamenyereye itari ya yindi isanzwe inshuti we we nkurikiye ntuzashake guca abandi baca ntuzashake kunyura abandi banyura ngo bo babyara boroheye bo batanze ruswa birakunda bo baraguye biremera bo bagize batya birashoboka izo ni inzira zabo ariko wowe hari aho imana ishaka kuca kandi mu gihe cyawe ujye wemera aho imana ikunyuza kuko aho ikujyana ni heza Nuba n’abantu bagutanze ibintu ntukababare ntabwo mwajyaga hamwe ubundi kugira ngo umenye umuntu uko yarushye agenda ugomba kumenya aho yahagurukiye naho ajya iyo umuntu ateze bisi babandikaho aho ahagurukiye naho ajya hari abagera mu nzira bakavamo ariko bishyuye ahangana n'ayo bajya kure rero ntabwo umuntu ageze ku cyapa ngo avemo nawe bigukuramo wowe urakomeza ugakurikira desitinasiyo yawe aho ugomba kugera rero ntukagire ikibazo igihe nicyo kirangiza ibintu byose abisirahire ngo bisanga banyuze inzira y'ubutayu banyuze mu butayu bw'ibihe bine ubutayu bwa mbere ni ubutayu bw'ahantu hitwa imara hareru imara imara ni ahantu bageze bamaze kwambuka inyanja itukura ubu butaye umuntu wese abunyuramo kuvuga ku gihe bageze ku nyanja itukura bamaze kuyambuka ngo baririmbiye imana baranezerwa miriyama araririmba aravuga ngo uwiteka aranejeje bitangaje ngo niwo yari ihetse uwiteka biroshye mu nyanja ariko hirya yaho hirya y'uwo munezero bisanga bageze ahantu hagoye bisanga bageze mu kibazo cy'imara imara birasobanura ngo ni ubusharire ahantu harura imani idufashe cyane bahasanga amazi asharira ubu ni ubutayu bwa mbere umukilisi wese anyuramo ubutayu bw'imara iyo umuntu yagikizwa yumva ari umunyenga indirimbo nyinshi zabura isha amasengesha adashira ariko hirya yaho muri uru rugendo hari ahantu bita imara bageze imara basanga amazi ararura bibagirwa iby'Imana bakoreye aha ni ahantu umukilisi agira akibagirwa babwira amaso ngo batujyane aga hehe reba dusanze amazi arura ngo iriba ryayo mazi yarashariraga cyane imana ngo imutegeko agufate inkona irambika mu mazi amazi araruruka bibiri navuga ngo baranywa baranezerwa hirya y'imara bageze ahantu hitwa erimu bageze erimu ngo bahasanze amasoko cumi n'abiri n'ibiti by'imikindo mirongo irindwi bahasanga igicucu barugama izuba mwibuke ko ubutayu ubutayu bugirwa n'izuba ngo bahasanga n'amasoko cumi n'abiri angana n'imiryango ya yakobo aha ni bwa butayu umuntu aba arimo igihe imana itaramutabara ariko ikamuhisha haka hakaba igicucu hakaba imikindo ukambara neza abantu ntibamenye ibyawe wenda ufite n'ideni wenda wanaburaye wenda umugabo yaragutaye wenda abana babirukaniye minerivare ariko kubera kuri erimu uri mu mikindo wa nasifiyosani uri ahantu imana iguhishe ukagira utuntu tw'udusoko imana ikuremaremera ubwo butayu babwita erimu hirya ya erimu hariyo ubutayu bwitwa imowabo mumbabarire imowabo

ahamagara umugabo witwa baramu kugira ngo abavume ariko ngo agiye kubavuma abaheshe umugisha haravuga ngo nabavuma n'imana itarabavumye abavumye nabarakarira n'imana itara barakariye haravuga ngo dore n'ubwoko buture ukwabwo imana ihimbazwe ngo ni’ ishanga ryera ngo n'abantu imana yatoranije abahesha umugisha aha ni igihe abanzi bacu batsindwa tutarwanye aha ni igihe abanzi bacu bananirwa ntacyo twakoze aha ni igihe abantu batuvuganira tudahari

umugabo yakuretse ukumva ijwi telefone yawe bayiparike ukumva ijwi ukumva ijwi ry'imana rikubwira ngo humura kumva ijwi ry'imana rikubwira ngo komera kumva ijwi ry'imana rikubwira ngo ndi kumwe nawe ukumva ijwi ry'imana rikubwira ngo nzakurengera ukaryamuka rota ibitangaza ukumva amashimwe adudubiza kandi bitandukanye n'ibihuri gucamo igihe cyose uzumva ibyiringiro bitandukanye n'imibereho urimo ujya umenya ko ari ikirere cy'ijuru kirimo kigukingukira mibi yavuze ngo ibyo uwiteka yababwiriye iho rebu aravuga ngo igihe mwazengurukira umusozi kirahagije ubundi iyo tuvuga umusozi tuba tuvuga ibigeragezo tuba tuvuga intambara tuba tuvuga ibihe bigoye hangaha iho rebu barahababariye hangaha iho rebu baraharuhiye ariko nubwo byari bimeze bityo haleruya haleruya bumvaga ijwi ndakwifuriza injwi nshuti yanjye nibahari ubutunzi bukomeye itorero rifite nibahari ubutunzi bukomeye abizera bafite ibahari ubutunzi bukomeye kuruta konte yawe ubutunzi bukomeye kuruta fami nibahari ubutunzi buruta masters yawe ubutunzi buruta ufite nibariuutunzirtadt uitarofeso no kumva iji ry'imana aeuaumvi ry'imana ibintu bivuga ni byinshi abantu baravuga abadayimoni baravuga abacuruzi baravuga abo muturanye baravuga abantu baravuga ariko niba hari ubutunzi bukomeye ni umuntu wumva ijwi, umva aruka uruka ukuntu yahishuriwe umva dogiteri ruka ukuntu yahishuriwe mu butumwa bwiza bwaruka igice cya mbere umurongo wa mirongo itatu na karindwi yaravuze ngo kandi hahirwa uwizera aleluya ku ibyo yabwiwe Imana bizasohora wumva ijambo nkuzanye inshuti yanjye ibyo abantu bavuze ntabwo bizasohora ibyo abarozi bavuze ntabwo bizasohora ibyo abadayimoni bavuze ntabwo bizasohora ibyo abakwanga bavuze ntabwo bizasohora bibiri navuga ngo igifata imigambi y'inshaka urikayiburizamo ngo kugira ngo zidasohoze inama zazo bibiri navuga mu gitabo cya esaye ngo barateranye ngo ariko singe wabateranije ngo kandi nta n'intwaro bacuriye ku kurwanya izagira icigutwara ndagira ngo wambure amajwi yose agaciro uhijwe ry'Imana agaciro ndagira ngo wambure ibivuga byose agaciro zaburiya mirongo icyenda na gatatu mu ubu wa mbere iravuga ngo amajwi y'amazi menshi guhorera kw'inyanja umuraba ukomeye wazo ngo uwite kabiri hejuru aleluya ngo kandi birushe imbaraga ibintu byose byagusakurije ibyagusakurije mu kwa mbere

hari ibyo abantu bavuze bazagukorera bapfa batabikoze hari ibyo abantu bavuze bazagukorera babirukana batarabikora barakubwiye ngo bazakwishyurira igihembwe cya mbere barabikora icya kabiri birabananira amashuri yawe aracikira barakubwiye ngo bazagushakira viza baragenda baragusiga kukudekarara byaranze kuko byavuzwe n'abantu ariko umva uko ijambo ry'imana rivuze hateruja bibiriya yavuze ngo kuko nabikubwiye uriho reb ngo igihe wazengurukiye umusozi kirahagije ndimo mvuga igihe igihe kiyoborwa n'ibyiciro bitatu hari igihe kiyoborwa n'imana iki nicyo ndibusorezaho hari n'igihe kiyoborwa n'abantu abantu bayobora igihe cyacu mu byiciro bine icyiciro cya mbere ni igihe cy'umuryango umuryango ujya uyobora igihe cy'umuntu

Ni, ariko uyu mwana ni imbata afite guhitamo guce igihe nikiri nubwo imyenda ariye wumva shuti yanjye hari umugisha wawe uhari ariko nuragira amahitamo kuko bakikureberera ntabwo uragira sitamu nta kasha ugira ofise uyisangiye n'abandi uracyahitirwamo n'abandi nibo bakugenera saleri nibo bakugenera ukubaho bakugenera ukurya bakugenera uko wambara bakugenera ubuzima nibo babufite mu biganza byabo iki ni igihe cy'umuryango hari igihe cya kabiri cy'inshuti inshuti zishobora kuyobora igihe cyabo umuntu akakubwira ngo merekeza hariya kuko hari icyo umukeneyeho iyo uri mu gihe cy'abantu cy'inshuti ntabwo ushobora gufata icyemezo icyemezo barakigufatira kubera ko niba utegereje niba bagutegera niba bakugaburira niba bakwishyurira inzu ugomba kubarindira ushatse kujya nyabugogo arakubuza ngo yamerekeze i remera ntabwo uhitamo uragira i remera kandi i remera si icyerekezo cyawe nta na gahunda uhafite ariko uri mu gihe cy'abandi uri kuyoborwa n'inshuti mpande idufashe cyane ku bashakanye hari igihe cy'umugore umugore akayobora igihe cy'umugabo we akaguha gahunda ugenderaho hari hari n'igihe cyo kuyoborwa n'umugabo iki ni icyiciro cy'abantu hanyuma hakaza igihe cy'umuntu cyo kwiyobora haliluja igihe cyo kwiyobora turiya hantu mu gihe cyo kwiyobora ni igihe umuntu aba yagize ubushobozi bufata icyemezo imana ishimwe cyane ubushobozi bufata icyemezo ndagusabira imana ku ukwezi kutararangira imana iguha amavuta yo gufata ibyemezo ubundi umuntu afata ibyemezo inshuro eshatu mu buzima hari icyemezo kiva mu bwoba umuntu akavuga ngo kuko banteye ubwoba nabyemeye ibintu ukaba utabyemera umwana w'umukobwa akakubwira ngo uriya musore sinamushakaga ariko anko yari yabishatse kandi ubuzima bwanjye nge ni anko niwe wari ubufite niwe wabikoraga byose niwe wandeze niwe wasigaranye mfakwemera uryajya musisi namukundaga ni nayo mpamvu urugo rwanjye rurimo ibibazo ariko anko yanteye ubwoba icyo ni icyemezo kiva mu bwoba icyemezo cya kabiri ni icyemezo kiva mu bwinshi bw'abantu majorite umuntu akavuga ngo njyewe mfite ukuri kwanjye ariko ubwo abantu benshi batabyemeye reka mpfe kubakurikira ubundi nushaka kuba umuntu w'umugabo nkurikira wumvira ijambo nushaka kuba umuntu w'umugabo ntuzagendere ku bwinshi bw'abantu kuko ubwinshi bw'abantu ntabwo bisobanura kutayoba bashobora kuba benshi ariko bakayoba jya ugumana ukuri kwawe icyemezo cya gatatu nicyo bita deteliminasiyo icyemezo cy'umutima mva mutima iki nicyo basadura aka bafashe n'ubwo ibihe byari bigoye ibi nibyo bigaragaza urwego rw'umuntu mu mitekerereze nubwo ibi bari bacanye itanura rigurumana abantu bose baramije igishushanyo abasore batatu bajya kuri deteliminasiyo haliluya baravuga ngo imana yacu dukorera umva ijambo rikomeye cyane wumva abasore bazi guhagarara mu gihe cyabo baravuze ngo imana yacu dukorera ngo ibasha kudukiza amaboko yawe ngo ariko nawe itaduciza ntabwo tuza kuramya igishushanyo iki ni icyemezo ukwiye gufata mu buzima ijambo imana yakubwiriye iho rebu yaravuze ngo igihe mwazengurukiye umusozi kirahagije ntabwo nzi umusozi urimo uzenguruka wenda umusozi w'ubugumba wenda n'umusozi w'ideni umuntu wese agira umusozi we ni umusozi w'ubukwe bwawe bwapfuye barakurambagiza bakagenda ntibagaruke kandi rwose nta kuba utagize wambara neza witera parufe warize uvuga indimi nyinshi ariko barakurambagiza hakarongorwa abandi urarambagiza hakarongora abandi uwo ni umusozi ariko nazanye ijambo ryitwa igihe cy'imana haliluja reka nifashishe uyu murongo nanone uri hano n'ubundi mu gutegeka kwa wa kabiri gice cya mbere mirongo inani na gatandatu mvu ukuntu bibiri yivuze oh haliluja haliluja mirongo inani na gatandatu bibiri yaravuze ngo nuko mumara igihe kirekire ikadeshi namwe muzi ko icyo gihe cyangwa amenyo turasubiramo nuko mu mara igihe kirekire ikadeshe namwe muzi uko icyo gihe cyangwa amenyo ndimo ndavuga ku mbaraga z'igihe aba abantu batinda ku musozi bitewe n'igihe hari abawumaraho umwaka hari abawumaraho ibiri hari abawumaraho itanu hari abawumaraho icumi kandi umusozi wambura umuntu agaciro n'ubwo yaba gafite umusozi wambura umuntu icyubahiro niyo yaba agifite umusozi ukwibagiza icyongereza kandi uzi kukivuga ukivuga wajya ujya no kuvuga ugatinya ukagira ngo abantu barumva uvuze amakosa kubera igisuzuguriro umusozi wambura umuntu ijambo muri famiye bagaterana udahari kandi barakubyaye niko byagenze kuri dawidi ari mu ishyamba aragira ngo bahamagaye abana ba esayi ngo bahamagara batandatu wa karindwi baramwirengagiza sinzi igihe umaze abantu barakwirengagije ariko mbire yavuze ngo nuko mumara mumara iminsi kuri uwo musozi w'ikadeshi ngo kandi namwe muze ukuntu iyo minsi yanganye ni wowe uzi kuyibara reba abo mwasenganye hari abo mwatangiranye gucuruza ubu bajya mu mahanga nibo bakuzanira ari wowe wabajyanye muri bizinesi hari abo wahanuriye birasohora ariko wowe reba aho uciri hari abo wasengeye biraba baranakwibagirwa hari abo wasobanuriraga mu ishuri none nibo badeje kandi batarakurushaga kurushaga diporome y'amanota menshi ni umusozi wabiteye uko icyo gihe canganye umusozi umusozi wangiza sitati y'umuntu sitatasi y'umuntu ikangirika abantu bakajya bavuga ngo murebe byararangiye yigiye ici si ubundi bimumariye ici azakorwa n'isoni azamwara ubundi yagiye gushaka imana imana yidakora ni n'imana ki hayo na magambo y'abantu bavuga iyo turi adeshi ku musozi umucang utwikayenaawaka arikoumuntu aba yumva ijwi ijwi ijwiijwi niubutunzi bukomeye ijwi ni ikinyabiziga kigutwara mu masezerano yawe ae muzi ukuntu iyo minsi yanganye yibare urayizi bari barigihe umaze igihe uzengurukiye barigihe wambariye ubusa barigihe bagutukiye bari igihe watangiye itorera abandi bararitwara watangiye bizinesi abandi barayitwara warubatse inzu ijya kuri cyamunara uri ku musozi urebe uko icyo gihe kingana ariko Mose arabibutsa arababwira ngo namwe muzi igihe mu mumaze kadeshi ukuntu kingana imari idufashe cyane iyo dutinze kuri uyu musozi ibintu byose bitugiraho ijambo kandi uva nk'ubwire uri ku musozi ntuzirigusengaga abantu baceceke ntabwo abantu bazigera baceceka ahubwo igihe kizatuma bahindura amagambo igihe igihe gituma abantu bavuga nabi ni nacyo gituma bavuga neza kandi abavuze ibya mbere alelouya ni nabo bavuga ibya kabiri usoma ibyakozwe n'umwemakumyabiri n'umunani umurongo wa mbere ngo haranditse ngo tumaze gukira ngo tumenye yuko icyo kirwa cyitwa imerita ngo bene igihugu batugirira neza ngo baducanira umuriro n'inkwi ngo koko twari dufite imbeho bari bamaze amezi atatu n'imizi cumi n'ine mu nyanja bateraganwa nyanja ya mediterano ni nkujya yamenetse ibi biravuga ngo bageze ahantu hitwa emerita bagira ngo barasubijwe bagira ngo birarangiye ariko bakihagera basanga noneho ni ikibazo ngo muri za nkwi muri wa muganda w'inkwi icyo paul yitaga igitangaza ngo havamo inshyira ngo imuruma ku kiganza ngo abantu baravuga batahe ariko abantu bakunda kuvuga ngo nubwo yakize mu nyanja ngo idacye urwacu ibera ngo nimukundira kubaho ngo ariko pawura kunkumurira igikururuka mu muriro gukunkumura bisobanura ikintu ugutesha agaciro ibyo abantu bavuze kutumva amabwire ukagumana ijwi bibiri navuga ngo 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 bamara umwanya munini babitegereje wumve igihe bamara umwanya umwanya ni igihe ngo babitegereje ngo babona ntacyo abaye ngo barahindura areruruya ngo baravuga ngo noneho imana barahindura inshuti nkurikiye ku kwezi kwa cyenda hagira ibintu bihinduka abantu bahindure wari uzi ko ubonye igitangaza kuko ubonye umugabo ariko ubasanzemo inshira irakuruma abantu bafite ibintu byabarumye amagambo yarakurumye muri corali amagambo yarakurumye mu itorero amagambo yarakurumye muri nyobozi amagambo yarakurumye mu karere aho ukora amagambo yarakurumye muri minisiteri aho ukora amagambo yarakurumye nubwo uri i burayi nubwo uri muri amerika nubwo uri mu bihugu byateye imbere ariko buri wese agira inshira ye yamurumye ubugumba bwarakurumye amakarito yarakurumye kanseri yarakurumye diyabete yarakurumye sida yarakurumye ufite ibyakurumye ariko nubwo hari ibyakurumye hari ibizahinduka ngo bamaze umwanya munini babitegereje babona ntacyo abaye ngo barahindura baravuga ngo ni imana bibiri navuga ngo tuvuye aho ngaho ngo ngo tugiye gutsuka ngo badushyirira mu nkuge ngo ibyo twari dukenye byose umva abataraguhaye bazaguha abakwimye amahirwe bazayaguha abagucingiranye bazagucingurira abavuze ngo urapfuye bazamamaza ibyawe abasibye izina zawe nibo bazaryandika abavuze ngo uzamwara bazavuga ngo imana iramwibutse umva iyo ibyo bishize ibyo bishize igihe kirabirangiza igihe kirwanya intambara igihe gicecekesha amajwi igihe kibumba iminwa y'intare igihe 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 ndimo ndavuga imbaraga z'igihe wowe ndimo ndavuga imbaraga z'igihe ndagusabira guhura n'igihe cyawe abantu bahindure ndagusabira kuva kuri icyo kirwa umazeho igihe ikirwa wamwariyeho ikirwa wasebeyeho ikirwa bakwitiyeho amazina baravuze ngo urashaje ariko aricyo nibaza umuntu asaza ryari umuntu aba muto ryari igihe nicyo kibikora niba igihe cyarakoze ibyaha uraha bikemera kigakora ibya sara bikemera kigakora ibya yakobo bikemera igihe cyakoze ibyacu bikemera dufite ubuhamya dufite ubuhamya ni umugabo w'ukuri ni umugabo uvuga ijambo rikaba igihe gusa kizabikemura tuza inshira imurumaku sinzi ikintu cyakurumye birashoboka ko wari umwe mu kwa mbere birashoboka ko wari umwe mu kwa gatanu birashoboka ko wari umwe muri uku kwa cyenda hari inshira yarumye ubuzima bwawe hari inshira yarumye ubugingo bwawe hari inshira yivanze mu masezerano iri mu rugo rwawe hari inshira yarumye abana bawe barakunanira hari inshira yarumye ubuzima bwawe urandura ariko nakuzaniye ijambo ry'ubuzima rivuga ngo hari igihe cyo gukunkumura muri iri jambo kunkumura gerageza wize ugire ibintu mu muriro amagambo bakuvuze yakunkumure igisuzumiro gikunkumure kunkumura ubukene umazemo imyaka kunkumura karande zagufashe inyatsi ibyo mu miryango yiwanyu kunkumura imbaraga z'abarozi zirwanya ubuzima bwawe mu izina rya yesu amen bamaze umwanya munini babitegereje babona ntacyo abaye barahindura ndashaka kuvuga noneho igihe kiyobowe n'imana turasoma igice cya kabiri cyo gutegeka kwa kabiri umurongo waho ni uwa gatatu gutegeka kwa kabiri ibice bibiri umurongo waho wa gatatu hari ijambo rivuga ngo igihe mwazengurukiye uyu musozi kirahagije hareruruya ni mucyamike mugende mwerekeje ikasi ikaze ndasubiramo igihe mwazengurukiye mwazengurukiye uyu musozi kirahagije ni mucyampeke mugende mwerekeje ikasi kasi imana ishimwe cyane aha ni igeno niyo imana yari itanze icyerekezo iyo ubuzima bwawe iyo igihe cyawe uretse imana ikakiyobora ukava mu gihe cy'abantu ukava mu byiyumviro byawe ukava mu byawe hari n'ubwo ugera ukavuga ngo ariko ko nyiranuka kucy'imura ni ibintu bikomeye uzarebe yosefu yosefu yakirandutse ntan'umuntu uhari n'ubuhamya bwe ubundi umuntu ubuhamya bwe buba mu byiciro bitatu hari ubuhamya umuntu yimenyaho hari n'ubuhamya abantu bamumenyaho hari n'ubuhamya imana tumenya aho yosefu yari bwujuje yari afite ubuhamya nta muntu wabirebaga n'umugore yageze ubwa dore ntawe uzabivuga turi twenyine yosefu aranga ariko ndatangara cyane gukiranuka kwa yosefu bimujyana muri gereza hari ikintu abantu bajya bibaza ko nsenga cyane kuko ko maze igihe muri corale kuko inasubizwa ku cyo abandi bashaka nkasigara ku cyo abandi bameze baca nkasigara umva nk'ubwire iyo umuntu arwaye ariko arembye buhoro iyo umuntu arwaye arembye buhoro ntabwo bamuha serumu yirukanka bamuha serumu igenda buhoro ariko umuntu urembye cyane uri muri koma utumva atavuga bamuha serumu iri kuri sipidi iri ku muvuduko hari abantu bagusize mu buzima kuko bari barembye bari kuri sipidi wowe rero Imana yabonye wakwihangana barakuvuga ukongera ukaririmba barakwanga ugasubira muri niba n'ibature barakuvuga ngo urirata ugakomeza ugafasha abakene wowe ntabwo urembye cyane niyo mpamvu serumu yawe igenda buhoro mu mwijuru barakwibiciye mwijuru bazi ko iyo ndwara atari iyo kukwica mu mwijuru bazi ko igitondo kimwe bazagutabara ni wirate mwijuru barabizi ko ubonye imodoka watanga ari ifuti kuko n'ubundi utegera abantu nta n'iyo ugira mwijuru barabizi ko baguhaye ibyo kurya wagaburira abantu kuko n'ubundi ubafasha kandi nta kazi ugira uri umurwayi utarembye ugendera serumu yawe igenda buhoro iyo utarembye cyane aka kantu umwuka kagusobanurira iyo uri umurwayi utarembye cyane serumu igenda buhoro umugisha wabuze rimwe na rimwe ugenda utaragurika utaragurika ariko hari igihe kigiye kugera imvura y'umugisha halauluya ikagwa mu buzima bwawe wumva ukuntu bibiriye yambwiye igihe mwazengurukiye uyu musozi kirahagije wowe aleluya mwana yesesifiwe igihe mwazengurukiye umva mama igihe wazengurukiye mu butayu igihe wazengurukiye mu ntambara yosefu n'ubwo yagiye muri gereza na mwene wabo wamusanze yo ntabwo potifari yigeze na ntabwo abahereza bamwibutse wirenganya abantu ngo barakwibagiwe ntabwo aribo ni igihe cyabakwibagije wirenganya abantu ngo ntacyo baguha ntabwo aribo ni igihe cyakwimye wivuga ngo abantu nibagutumira ntabwo aribo ni igihe cyagukuye mu bantu wivuga ngo abantu ngo barakwanga ntabwo bakwanga ni igihe cy'icyangiro ariko mva nk'ubwire igihe wazengurukiye umusozi kirahagije ndaguhanurira mu mbaraga z'ijambo ry'imana nkurikije kwizera mpabwo n'ijambo ry'imana bibiri yari ngo igihe wazengurukiye umusozi kirahagije igihe cy'amarira kirahagije igihe cy'akaga kirahagije igihe cyo gupfusha kirahagije igihe cy'igisuzuguriro kirahagije kuba karyamwenda kirahagije kubura inzira ucamo kiraha deco sandara bene cota igihe wazengurukiye igihe wazengurukiye kirahagije igihe wazengurukiye umusozi kirahagije nasanze igihe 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 ni ikintu gikomeye igihe cyambuye burahamu umugore we arabesha ngo nimushiki we igihe kijya kikwambura n'ibyawe kikwambura confidensi ariko hari ibintu bibiri ngira ngo nkubwire mu gihe cy'imana igihe cyageze hari ibintu bibiri bihindukira icyarimwe hari icyo bita sitati hakaba nicyo bita porofayiro bijyanira rimwe bihindukira rimwe amateka ni ukusa bibiri navuga ngo amaze gukiza uwavutse ari impumyi ngo abantu baravuga ngo niwe cyangwa siwe n'igihe cyari kibikoze yari we igihe gituma abantu bakubwira ngo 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 twari twarakubuze ntabwo bagushatse n'igihe kikuzanye ngo twara ukibaza turi bangahe ni wowe n'igihe twara ntabwo bigeze uba muremure ahubwo bazanye n'igihe muraremera twari abahamagaye nimero zanyu ntizacamo ntabwo ari gurupe bahamagaye ni wowe bahamagaye nisugira bahamagaye ahubwo bamuhamagarana n'igihe eee hararuya igihe ndagira ngo ndagira ngo umuterankunga witwa igihe aze mu buzima bwawe mugendane aho wiga mugendane aho ukora mugendane mugendane ugiye kudepoza mugendane mugendane muri mariage gendana n'igihe mu rugo rwa uko ujyana ibirongoranwa jya ugendana n'igihe amani amen uko ugenda mu muhanda ajyana n'igihe bibiri navuga ngo ineza nimbabazi bizanyemo huza buriya makumyabiri na gatatu wa itandatu iminsi yose nyiriho ndagusabira kugendana n'igihe iyo igihe cyageze ntabwo umugishu uba mekanike umugishu uba otomatike delefotasakotika niba unyurikiye wowe ndimo numva andi mu mavuta y'ubuhanuzi abankurikira ubundi ndi ndumwigisha sinjya kuza mu ijambo cyane riri porofetike ariko numva nari hawe numva nari hawe nari mazi igihe ndwaye muri iki gihe imana irangenderera yambwira ngo abantu ko igihe cyabo kigeze hari igihe cyo gusohoka mu bucocero hari igihe cyo gusohoka mu marira hari igihe cyo kuva mu iva tukabaho hari igihe cyo kuva mu mugisha wo guterateranya ubuzima budodado no imana ikuremera ibishe mu izina rya yesu biba bivuga mu buhanuzi bwa Yesaya ngo ngiye gukora ikintu gisha kandi kigiye kwaduka ngo abantu bazacimenya ngo nzatembeshe imigezi mu butayu nzaca inzira mu kidaturwa eeee hararuya ngo se nurabimenya nurabyumva ngo imana ihoraho ntirambirwa ngo ntiruha ubwenge bwayo ntiburondoreka ngo nyihe intege abarambiwe kandi utibashije umwongeramo imbaraga hari umuterankunga witwa igihe ugiye kuza mu buzima bwawe abantu baragutaye urasa naho uri wenyine igihugu cyari cyakubanye gitoya inzu yakubanye nini umva nkubwire igihe kirageze biba biremwe ngo igihe kiraje kandi kirasohoye ubwo data by'ukuri bamusengera mu kuri no mu mwuka ngiye gusengana nawe ngo uhuze n'igihe igihe wazengurukiye umusozi kirahagije niba uri ingumba kirahagije niba uterwa n'abadayimoni ugomba kubatuka niba barakuruze kirahagije niba urwaye kanseri kirahagije niba urwaye umutima kirahagije abaganga bavuze negative ariko kirahagije abantu baravuze ngo ntibishoboka ariko birashoboka umva igitangaza icyo aricyo ni ugufata kwizera ugakuramo gushidikanya egari mirako kwizera mwe

mantu kubera ibihe Manu ntabwo irara mpano baguha ibyo basigaje Manu baguha ibyarambiranye ndagira ngo Imana ikuvane mu buzima bwa Manu, Imana iguhe kanani mu izina rya yesu igihe nicyo cyabikoze nta butayu nta kanani ariko kandi iyo umuntu yitwaye neza mu butayu agera i kanani igihe wazengurukira umusozi kirahagije reka nsengane nawe dusengere ibyifuzo data mu izina rya yesu christina w'i nazareti imana ifite imbaraga imana ifite ubutwari insenge yumugabo, mugabo insenge y'uyu y'umusore, insenge y'uyu y'umwami yesu uyu mubyeyi udukurikiye insenge y'umwana mutoya insenge y'umucuruzi insenge y'uwikorera insenge y'umukozi wa leta insenge y'ikampani zitandukanye ndatura umugisha ndohereza imbaraga z'igihe mu izina rya yesu ndohereza imbaraga z'igihe guciza kanseri na sida ndohereza imbaraga z'igihe guciza covid n'ibindi byose bikomeye ndohereza igihe twabonye mpanukora si rimwe si kabiri tubona imirimo yawe si gatatu si kane buri mwanya ivuga bikaba buri mwanya itegeko bigakomera Yesu duhagaze mu mbaraga zitwa igihe turubaka imfatiroshya turubaka amahame mashya turubaka ibitekerezo bishya mu bwoko bwawe tanga umugisha mwami muri iki gihembwe gisoza umwaka reka abantu babone ibitangaza ibyo utakoze umwaka utangira wabikora muri aya mezi asigaye ntabwo utiri inkunga ntabwo witabaza imiryango mpuzamahanga ntabwo wifashisha abakomeye bo mwisi uri imana irema ndagira ngo uremere umugabo uremere umusore uremere umukobwa ubona nta nzira umucira inzira ubona bidashoboka umwereke ko bishoboka itamurure mu izina rya yesu ndananiza imbaraga zose zirwanya ijambo ry'imana ndaryohereza kure rijya inyuma mu izina rya yesu rikora icyo baritumye urakoze ndagushimiye nsenze nizeye kandi nishima anyuze mu izina rya kirisitu wese uba unesheje emeni kandi emeni reka ngushimire we wadukurikiye tuzakomeza kubana nawe no mu zindi nyigisho ni sitiveni sugera mwarimu muri kumwe Shalom Shalom.